Munyemerere tuyarebere hamwe. Uyu mugabo yaravuze ngo hari abagerageza gukoresha hahise hawe ngo bakurwanye, nyamara babirengagije ko hahise hawe ariho hakugize uwo uri w'uyu munsi. Amasomo wakuye mu hahise, ibyemezo wafashe mu bihe byahise, ibigeragezo wanyuzemo, imitego wasimbutse, ibyo byose nibyo byakugize uwo uri we uyu munsi. Ibitarakwishe nibyo byakugize umunyembaraga. Wanyuze mu bimene by'amacupa, ntawagukangisha ibimene by'ibicuma. Bobi Wine yaravuze ngo ubwigenge, ubwisanzure, kwibohora bigera kuri ba bandi babirwanira, ntabwo ari ba bandi bahora barira. Ukurira cyane niko abantu bawe bakomeza gupfa. Niyo mpamvu ukwiye guhaguruka ukarwanirira uburenganzira bwawe n'ubw'abawe. Nta nubwo ari ku bwisanzure gusa, no mu bijyanye n'iterambere uzabona ko abantu barigeraho atari ba bandi bahora barira cyangwa se ngo bahore berekana ibitagenda ariko ntacyo bakora. Guhora urira no guhora uganya no guhora werekana ibitagenda, iyo ubikoze rimwe na rimwe ntacyo bitwaye, ariko nubigira umuco bizamera nko kunywa inzoga. Uko uzinywa cyane niko inyota yiyongera. Abantu bageze ku ntsinzi ntabwo ari ba bandi bahora barira cyangwa ngo bahore berekana ibitagenda. Abantu bageze ku ntsinzi si ba bandi bahora bitotomba, ahubwo ni ba bandi bahagaritse kwitotomba bakagira icyo bakora. Hagarika kurira rero, ahubwo gira icyo ukora. Muribuka ko twize isomo rivuga ko kwitotomba ntacyo bihindura, ahubwo gukora impinduka bihagarika kwitotomba, cyane ko nta marira abaho yahindura ibyahise. Warira ingunguru zingahe z'amarira ngo abantu n'ibintu wabuze byari bisobanuye byose mu buzima bwawe bigaruke? Ni ingunguru zingahe z'amarira zabigarura? Amarira ntacyo ahindura, ahubwo kugira icyo ukora bihagarika kurira. Kwihorera kwiza ni ukubaho neza. Kwihorera kwiza ku byaguteye amarira ni ugutera imbere ukabaho neza. Ntabwo wakwihorera neza ku buzima bubi wanyuzemo uhora urira. Icyo usabwa rero, gira icyo ukora utera imbere. Ba bandi bari bazi ko ntacyo uzimarira, bizarangira ubababaje utabakozeho. Babaza abanzi bawe utabakomerekeje. Uburyo bwiza bwo kubababaza rero ni ugutera imbere, kubaho neza. Gutera imbere ni uburyo bwiza bwo kubabaza abanzi bawe utabakozeho, utabakomerekeje, cyane ko nta n'impamvu yo guhangana n'abantu babi. Ntabwo wihorera ku bantu babi uhangana nabo, ahubwo ibihoreraho utera imbere. Ntugahangane n'abantu babi, ntacyo guhomba bagira. Iyo urwanye n'ingurube mwese murandura, kandi ingurube ikunda umwanda. Ubihomberamo ninde? Ni wowe. Bobi Wine yaravuze ngo twese hamwe tuba turi mu byago kugeza igihe nta n'umwe muri twe ukiri mu byago. Twese turi mu kaga kugeza igihe nta n'umwe muri twe uri mu kaga. Iyo mugenzi wawe ari mu kaga, burya mu buryo bumwe cyangwa ubundi abantu bose baba bari mu kaga. Iyo abaturanyi bashonje, abaturanyi bakennye, mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubuzima bwa mwese buba buri mu kaga. Niho hazava abajura, niho hazava abakora nabi nk'inzira yibeshyweho y'ubusamo mu gukemura ibibazo bafite. Bobi yaravuze ngo imbaraga za rubanda zirakomeye kurusha iz'abantu bari ku butegetsi. Yaranavuze ngo mu gihe urwanira uburenganzira bw'abakandamizwa, umunyagitugu akoresha bamwe mu bakandamizwa kugira ngo ahangane nawe. Mu gihe urwanira uburenganzira bw'abakandamizwa, umunyagitugu akoresha bamwe mu bakandamizwa bagenzi bawe, abo urwanirira, kugira ngo agukandamize. Ni bya bindi nigeze kubabwira ko isi iyobowe na 1%. 1% nibo bagenzura isi, 4% ni abakozi babo, ni ibikinisho byabo, ni ibikoresho byabo. 90% bo barasinziriye, ntabwo bazi ikijya mbere. 5% nibo bagerageza gukangura ba bandi 90% basinziriye, bikarangira wa wundi 1% ugenzura isi akoresheje ba bandi 4% nk'ibikoresho bye mu guhagarika ba bandi 5% bafite ubushake bwo gukangura 90% basinziriye. Bigahora gutyo n'ubundi, bikarangira wa wundi 1% akomeje gusinziriza ba bandi 90%. Bobi yaravuze ngo ubwisanzure bwa nyabwo bugerwaho cya gihe watsinze gukunda amafaranga, cya gihe utakiri umucakara w'amafaranga. Ikindi ni uko ubwisanzure bwa nyabwo bugerwaho cya gihe utagitinya urupfu. Kuri Bobi Wine, niba utari umucakara w'amafaranga, nta muntu ushobora kukugura. Niba utagitinya urupfu, nta muntu ushobora kugutera ubwoba. Icyo gihe nibwo uzaba ushobora guharanira uburenganzira bwawe, ndetse icyo gihe nibwo uzaba ufite ubwisanzure. Bobi yaravuze ngo kubohoka ntabwo ari ugukurwaho iminyururu ikuziritse gusa, ahubwo kubohoka nyako ni mu buryo bwo kubaha abandi no kuzamura ubwisanzure bwabo, cyane ko burya umucakara ubabaje kurusha abandi si uziritswe amaguru n'amaboko gusa, ahubwo umucakara ubabaje cyane n'uziritswe mu bwonko. Bobi yaravuze ngo niba Inteko Ishinga Amategeko idashobora kuza muri geto, bizarangira geto ije mu Nteko Ishinga Amategeko. Niba Inteko Ishinga Amategeko idashobora kuza muri geto, birazarangira geto yinjiye mu Nteko Ishinga Amategeko. Yaranavuze ngo ntabwo ari uko ntatinya, si uko ntagira ubwoba, kuko nanjye ndi umuntu bya kamere, ahubwo ikintu gikomeye kintera imbaraga zo gutsinda ubwoba ni ahazaza h'igihugu cyacu nifuza. Yaranavuze ngo gutsindwa byitwa gutsindwa iyo utabikuyemo isomo. Reka gutsindwa biguha imbaraga zo gutsinda. Utsindwa ni uwagerageje, udatsindwa n'utagerageza. Gerageza utsindwe, ntugatsindwe kugerageza. Niba ushaka gutunga ibyo utigeze utunga, biragusaba kugerageza gukora ibyo utigeze ukora. Byibuze uriya ugerageza aracyafite amahirwe y'uko ashobora gutsinda, ariko utagerageza nta kindi ategereje uretse gutsindwa. Bobi Wine yaravuze ngo iyo uhagaze ku kuri, ugomba kuba witeguye no guhagarara wenyine. Iyo uhagaze ku kuri, ugomba kuba witeguye no guhagarara wenyine. Iyo uhagarariye ukuri, itegure no guhagarara wenyine. Abantu benshi batinya ukuri. Iyo uguhagazeho rero, hari igihe wisanga uhagaze wenyine. Abantu b'abanyakuri nta nshuti nyinshi bagira. Bobi yaravuze ngo abantu bamwe na bamwe, nyuma yo kumva inama zanjye, nyuma yo kubaha amasomo, barayifashisha bagakemura ibibazo byabo. Igitangaje ni uko iyo bamaze gukemura ibyo bibazo, aho kunshimira ahubwo batangira kundwanya. Bobi Wine yaravuze ngo abantu batinya ibyo batazi kandi banga ibyo batinya. Iyo niyo mpamvu banyanga. Bobi yaravuze ngo amakuru mabi ni uko buri wese ashobora kuba igitambo, ariko amakuru meza nanone ni uko buri wese ashobora kuba igisubizo. Iyo utabaye igisubizo, ushobora kuba igitambo. Bobi Wine yaravuze ngo benshi mu bantu bacu bazatugambanira, ndetse benshi mu bantu bacu bazicwa urubozo, mu gihe abandi nabo bazapfira mu nzira, ariko bake muri twe tuzambara ikamba ry'abatsinze. Mu magambo yose Bobi Wine yavuze, reka nyasoreze kuri iri ngiri. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo rasita wa nyawe ntashobora guterwa ishema n'akarengane. Ikintu kizakubwira.